washaka umugore ntawe byarajya kurya se wa mujugunya se ukamuzana mukarara mu buriri ntacyo aramugaburira nta mwana wigeze ugira oya niyo baba ni bamaguha ni babaguha ariko hari abo ufite nuko bataba babaguha se babona uri umutindi waba ufite nka bangaye bataguhaye oya ntabwo nabavuga nibagende bagira ngabamaye curuze cyagura ncuruza n'inka ncuruza n'amatungo cyagura icuruje na cyagura nayo icuruje cyera ngagiraga amafaranga aye nkomeye kurya ibyo mbonye ni kibyo none se nabishaka wateranya ibintu urajya kurya utabibona ari umwana nabwo ngibantizaga indangamuntu bagutizaga indangamuntu nkajya gukora ni karege wayintizaga nkajya gukora ku izina rye neno kera mwari umwana ngiwe nagiye ndu umwana nawe mwatizanyaga indangamuntu umuntu akajya mu kazi ukajya ku kazi ukavuga imyaka yawe bora karege ya niwe wayimpaye njya gukora kuba muri batubwiye basanga naye ndi mukuru si yarabacanze yarabakaranze kugera mu nzi imana hagera uko nabaye muraka tubahaye ikaze kuri channel Inzahuke nyiri ijambo ry'Imana ubuhamya amateka agiye atandukanye mwe muri mu gihugu cy'u Rwanda abaturanyi bacu muri East Africa ba diaspora aho muri mwese mwiyumvemo ikaze muze turishimye guhura nawe intawe Imana ibahe umugisha ndagufatira nta kibazo Imana ibahe umugisha witwa ndese muze ibwira abadukurikire bamuhari nitwategeka Imana igategeka Imana nitwa na karere bararimpaye ariko nitwa ngizina ry'ubwanse bakwita nde hatiye Imana irindi nayo numvisha ni irihe kariyeri kariyeri kuki bakwita kariyeri muzi nuko banakoraga ku ibyumba ikigali inkora ibyo ikigali kwa muri kwa muri dukora ibyumba bya kariyeri dukora ku cyumba cyane n'igisi cy'amabuye kiyavana mu kenasi nene niho bakwitiye kariyeri kuko nagendaga gapakurura no kamoduka kameze nka kantuza kameze gogoke ugatwara se oya barantwaraga tukagenda tugapakurura tugapakurura tugapakira mu kuntuza byajya kandi tukayipakira none se kariye iki wibuka mu mateka yawe mu mateka y'ibi nibuka ko abantu bose bakwiye kubaho no kuramuka kubaho no kuramuka kubaho no kuramuka kandi bagakundana bose ntibangane iyo banganye urumva n'ukwangana nyine biba bapfuye ubusa baba bapfuye ubusa ukica mugenzi wawe umuhoye ubusa ukica mugenzi wawe umuhoye ubuzima bwe kandi yarakeneye kuvuka nawe yarakeneye kubaho ya muze ubusa ufite abana bangahe njye ntabo mfite nabo wagira abana nta mugore ugira se ntabwo wigeze ushaka oya narabashe narakundanaga ikakundana nabo ariko ubuzima bwanjye kubera ko byageze ngeze aho ntaye naga n'umutwe gahuru nari mfite amafaranga n'inzuzi nari naze guzarwa hano inzuzi harwa hano nari naze guzi ariko kubera kugira kubera kubabara ibintu birahinduka birahinduka abantu baranyanga abandi barambwira bati byose turabijyanye najya kuburana nkasanga nta bwenge ngire bayabumvugana mbembaye zero rero ubu baye zero ntabwo wigeze ushaka nta mudamu wigeze oya washaka umugore ntawe byarajya kurya se wa mujugunya se ukamuzana mukarara mu buriri ntacyo aramugaburira nta mwana wigeze ugira oya niyo baba ntibamaguha ni babaguha ariko hari abo ufite nuko bataba babaguha se babona uri umutindi waba ufite nka bangaye bataguhaye oya ntabwo nabavuga nibagende bagira ngabamaye Imana iguhe umugisha namwe murakariye humura niki waba waracuruze mu bucuruzi bwe ko bambwiye ngo hari umusaza hariya wacuruje nacuruze cyagura ncuruza n'inka ncuruza n'amatungo cyagura icuruje na cyagura nayo icuruje kera ngagiraga amafaranga aye nkomeye cyagura irangura he nayiranguraga n'abazi baziranguye nkagura nabo kuko bacuruza mu masoko ye wajyanye gucuruzamo mu kisaro ariko abandi bakangurira bakangurira nkarangura nabo babinguriye n'amatungo nayacuruzaga rero nkayagura n'abandi bayaguze yaya muzehe witwaye ngo kariyeri harya kariyeri hategeka Imana kariyeri hategeka Imana none se hategeka Imana uyu muri kuganira ni pasiteri witwa Theogene Imana iguhe umugisha nawe kandi wongere ugukomeze tuganire rero se ubu ujya gusenga kariye ndasenga usenga ryari ubu reka nkwereke rero ubu ni njye ntabwo naranasenze ngo dawe
mwijuru Sawuri mwijuru izina ni Imana ubwo ni Dawuri mwijuru yari misikari mani juru izina rya yubahirwe mu mayugire bose cyo tujye kujya gukurikira mu ngo gitukiye ko mwijuru amen amen muse ukunda kwirira iki ngewe se kurya ibyo mbonye ni kibyo none se nabishaka wateranya ibintu urajya kurya utabibona Taka biba byoroshye wa utoranyije ubwo inzara yakwica yakwica utoranyije inakuri umusaza ukunda ndemuzo nkunda bose ukunda bose bari kuvugisha nkunza nanze abantu ubwo nsenge nakundwa n'abana n'abana nkunda bose cyari abantu bangana muzo abangana bose abari ibigoki ukirete ko ari igicucu kuko yategira ubwenge n'ubuzima bwacyo ntago bwaguza rwa bandi kandi bakica n'abana batoya noze nibibaho kandi Imana izabahana bizabahana kwica umwana mutoya nawe akeneye kuvuka umuhoye ubusa Imana izabahana rwose umuntu ubikora kandi Imana ikwihorera amahoro n'umugisha mwese mugira amahoro mwese amahoro niyo dushaka ntabwo dushaka ibibazo n'ibisubizo byiza tubaho kuri isi nkuko Imana yaduhaye kubaho no kuramuka twese ubu se mu nzu bana nandaho njyewe se umugore nzamubona nuko inariti n'ubukundana aravugana n'ukumvikana arahuza no guhuza ubumwe n'amahoro ko nzamubona nawe uzamubona Imana izamumpa mubone ubusubana nande mba njyenyine uba wenyine mu nzu biberamo wenyine njyenyine rana murumuna kwanuze ngakure cyangwa kare ne mama se namukura he barapfuye barashira nanjye nsigaye nanjye meze nk'umupfungure siko nteruye none arwaye n'urukutarangiye ariko aracyari ibyiringiro ibyiringiro n'ibyiringiro ubuse utemera Imana wakwiringira nde wakwiringira nde hariho abantu batizera Imana batabasenga utizera Imana ntacyo abatizera Imana rero bajye bamenya ko Imana yabaremye nk'uko yaremye umuntu avuka mu nda nyina nawe atazi iherezo rye akaba nk'uko abandi babayeho ajya asenga Imana ati Imana ishobora byose ngindinde ibyago bibi n'ibyiza byose tujye tubihuriraho Imana n'izandima yademye kugeza amagingo amina amena muze wacu rwose urumva ko nubwo yisaziye nubwo ajya ahura n'ibibazo byinshi bigiye bitandukanye ariko aracyafite ibyiringiro yiringiye Imana ubundi utiringiye Imana ntacyo wamumaze ubundi turavuga ngo dawe uri mu ijuru izina ryawe ryubahirizwe ingoma yawe yogere hose igitegeka kigiye gikorwa nk'uko gikorwa mu ijuru ifunguro ritunga riduhe none ntuzaduhora ibyaha byacu nk'uko tutabihora babitugira ntuzaduhore ngo dutsindwe na mushyara kudukiza icyago amen ndakuramutsa mari uhuje n'imana munungu kabiri ihejuru n'imana munungu wahije abagore bose umugisha na Yesu umwana byarasingizwa Mariya mutagatifu umubyeyi wa munungu radusera ku banyabyaha n'igihe tuzapfira munungu ushobora byose ware mu isi n'ijuru karema n'abantu imana nayo iguha amahoro nako nawe duhaye amahoro n'umugisha amen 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 uyu ni umusaza rero duhuye turi muri rivuga utumwa ryacu tugenda tugera hirya no hino mu cyaro turavuga tureka tuganire nawe yacuruje caguha yakoze Kigali nk'uko abyivugira kariyeri bituma banamwita kariyeri igihe cye kiratambuka ariko wewe nubwo ugeze muri imyaka y'izabukuru urimo urapfusha igihe cyawe ubusa ugasanga ntacyo wakoze ariko nawe dore aho uri kugana nahanga ese wakoresheje igihe cye wubaha Imana ukorera Imana ko byashoboka ukazagera muri iyi myaka nawe uvuga ati igihe cyanjye nagikoresheje gutya kariyeri hari ikintu ushaka kukubaza nk'ubu ufite imyaka ingahe ufite 63 ubu ngubu hari ntabwo ubyibuka neza ntabwo mbyibuka neza ariko ni 64 gutya kariyeri we ubwo uri Kigali wari ufite ingahe icyo gihe ari umwana nabwo ngibantizaga indangamuntu bagutizaga indangamuntu nkajya gukora ni karege wayintizaga nkajya gukora ku izina rye Nene cyera mwati umwana ngiye nagiye ndu umwana eh nawe mwatizanyaga indangamuntu umuntu akajya mu kazi eh ukajya ku kazi ukavuga imyaka yawe bora karegeya niwe wayimpaye njya gukora kuba muri batubwiye basanga naye ndi mukuru kandi nari umwana bati indangamuntu nuko gusa amafaranga baguhembaga yakoreshaga icyo cyo ngiye se
nacuruzaga nkayagurimo imyenda bone nkaguramo n'ibindi twaguraga ni inoti baduhagaze nziza bakadubwira ngo ati mujye mukunda Imana nkuko nayo yabakunze nkavugana nanjye nihahura n'abandi wambaye inkweto ufite nk'imyaka ingahe kera twavukaga twambaye izantuza za byabindi bimeze biva mu Bugande bimeze nkantuza nimarishiriza harya byabindi byabo twabonaga byambaye bucya biguye hano byamarishiriza byamarishiriza niko byitwa bikomeye by'ibikoboye n'amakuru n'inkweto n'inkweto ntawe uribuka nk'imyaka wari ufite wambara inkweto bwa mbere bana ntago nayimenye Samwe mwari mudukurikire turabashimiye tuzadukomeza tubagere hirya na kure dukomeza tuganira nabo tugenda duhura nabo bakomeza gukomera no kwizera ima nta kindi kitunezeza kubana nabo basaza twumva impanuro zabo urumva ko bikwiriye ko umuntu atekereza igihe cye kizaza ko nawe azabageza ngageze muri 64 wowe ufite ingahe nawe ngahungana ngaha ahugana weho se uzagerayo warakoze iki ngaho rero tarakora subscribe nayikore share ku bandi comment ku bandi dukomeze tubane